Mu Rwanda abantu benshi bavuga ku ndwara z'umubiri ariko ntibibanda cyane ku ndwara zo mu mutwe. Nyamara ubuzima bwo mu mutwe bugira ingaruka ku buryo dutekereza, twiyumva ndetse n'uburyo dufata ibyemezo. Iyo ubuzima bwo mu mutwe butameze neza, bishobora no kwangiza ubuzima bwacu bwose. Uyu munsi tugiye kureba ibimenyetso byerekana ko ubuzima bwo mu mutwe bwawe butameze neza n'uko umuntu yakwifasha. Reka ibyo tubiganireho duhereye ku cyo abantu bakunda kwita stress n'ibyo abantu bakunda kwita depression. Stress ishobora guterwa n'ibintu byinshi nko kubura amafaranga, ibibazo byo mu muryango, igitutu cy'amasomo cyangwa akazi n'ibibazo by'imibanire. Rimwe na rimwe stress ishobora kuba nziza. Reka dutange urugero. Tuvuge umunyeshuri ari kwitegura ikizami, umunyeshuri ashobora kugira stress imbere y'ikizamini. Ariko iyo stress imufasha kwiga cyane no kwitegura neza. Ariko iyo stress yibayeho igihe kinini ishobora gutangira kugira ingaruka ku buzima bwo mu mutwe. Depression yo ni indwara yo mu mutwe ituma umuntu agira agahinda gakabije n'ihinduka rikomeye mu mitekerereze no mu marangamutima. Itandukanye na stress kuko depression yo ishobora kubaho nta kibazo kigaragara gihari, ishobora kugira ingaruka ku buzima bwose bw'umuntu. Depression igira ibimenyetso bitandukanye nko kugira agahinda gahoraho, kubura ibyishimo mu bintu wakundaga, kubura imbaraga, kubura ibitotsi cyangwa gusinzira cyane, no kumva ubuzima nta gaciro bufite. Stress akenshi ikunda kugenda mu gihe ikibazo wari ufite cyakemutse, ariko depression yo bisaba kujya kureba umuhanga mu by'imitekerereze akagufasha cyane. Buri muntu wese yagira stress, ni ikintu gisanzwe, ariko iyo ibayeho igihe kirekire ikabaho mu buryo bukomeza, ikabaho igihe kirekire cyane, ibi ngibi biteza ikibazo. Hari igice cyo mu bwonko cyitwa hippocampus. Iki ni cyo gice gishinzwe gufata intekerezo z'igihe gitoya, aribyo bita short term memory, kikazihinduramo intekerezo z'igihe kirekire, arizo bita long term memory. Iyo ugize stress imara igihe kirekire, ariyo bita chronic stress, bituma iki gice cyitwa hippocampus cyo mu bwonko kigabanuka mu ngano. Cyamara kugabanuka mu ngano, birumvikana yuko kubasha kwiga ibintu bishyashya bigorana, kuko ntabwo ubwonko bwawe buba bugifata ibintu ngo bibishyire mu gihe uzibuka igihe kirekire, kubera icyo gice bita hippocampus kiba cyaragabanutse mu bushobozi. Ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko ubuzima bwawe bwo mu mutwe butameze neza ni uko ugira iyi stress. Ikimenyetso cya kabiri kigaragaza ko ubuzima bwawe bwo mu mutwe butameze neza ni uko utakaza umurava. Mu buzima busanzwe, ubwonko bwacu bufite uburyo butuma twishimira ibintu dukora. Ubwonko bwacu bukoresha umusemburo witwa dopamine utuma umuntu yumva ashaka gukora ikintu runaka. Ariko iyo ubuzima bwo mu mutwe butameze neza, dopamine ishobora kugabanuka, umuntu akumva nta kintu kimushimisha, ndetse akumva ibintu yakundaga bisigaye bimurambira. Urugero, umunyeshuri wakundaga gusoma cyane ashobora gutangira kumva nta bushake afite nubwo azi ko ari ingenzi. Ibi bishobora guterwa na stress nyinshi, depression cyangwa se umunaniro w'ubwonko. Ikimenyetso cya gatatu gikomeye cyane ni ukwitandukanya n'abandi. Iyo ubuzima bwo mu mutwe butameze neza, umuntu atangira kwigunga, agahunga inshuti, akanga no kuvugana n'abandi. Ibi bishobora guterwa n'uko umuntu yumva abandi batamwumva, cyangwa kumva nta gaciro afite, cyangwa kumva afite agahinda kenshi. Mu by'ukuri, kwigunga bituma ikibazo kirushaho gukomera, kuko umuntu aba atagifite ubufasha bw'abandi. Ikindi kimenyetso, umuntu atangira kubura ibitotsi cyangwa se akaryamira. Ibitotsi ni ingenzi cyane ku bwonko bwacu. Iyo dusinziriye, ubwonko buraruhuka, amakuru twize agatunganywa, n'amarangamutima yacu agatuza. Ariko iyo ubuzima bwo mu mutwe butameze neza, ibitotsi birabura, cyangwa se ukaryamira, kuko ushobora kujya kuryama nijoro ukabura ibitotsi ijoro ryose, ukibuka kuryama ku manywa. Indwara yo kudasinzira yitwa insomnia. Aho umuntu araryama ariko ibitekerezo bikaba byinshi mu mutwe ntasinzire. Reka tuvuge ku gusinzira cyane. Umuntu ashobora no gusinzira igihe kinini kuko aba yumva nta mbaraga afite. Kubura ibitotsi bishobora gutera kurakara vuba, kubura intumbero, no kugabanyuka kw'imbaraga z'ubwonko. Ikimenyetso cya gatanu simusiga ni agahinda gakabije. Agahinda ni amarangamutima asanzwe ku muntu. Twese tugira ibihe byo kubabara cyangwa kubura ibyishimo. Ariko iyo agahinda kamaze ibyumweru byinshi cyangwa amezi menshi cyangwa ntigashire, bishobora kuba ibimenyetso bya depression. Umuntu ashobora kumva nta byishimo bigihari, nta cyizere cy'ubuzima, ndetse ibintu byose byabuze akamaro.
Ubu bwoko bw'agahinda bushobora kugira ingaruka zikomeye cyane ku buzima bwa muntu. Ikimenyetso cya gatandatu ni ukurakara vuba. Iyo umuntu afite ibibazo byinshi mu mutwe, ubushobozi bwo gucunga amarangamutima ye buragabanuka. Iyo umuntu agukoreye ikintu kibi cyangwa se ugahura n'ikibazo, ushobora kurakara kuko nta muntu utarakara. Gusa hari igihe uhura n'ikibazo ubundi ukarakara mu buryo budakwiye, ukagira uburakari bukabije. Ibi bintu bigaragaza ko ubwonko bwawe buri guhangana n'igitutu gikomeye cyane, igitutu buri guhangana nacyo kitari guturuka kuri icyo kibazo wari wagize gusa. Ikimenyetso cya karindwi ni ugutekereza cyane. Gutekereza cyane bishobora kuba gutekereza ku kintu igihe kirekire ari kimwe, cyangwa se ukaba uri gutekereza ku bintu byinshi icyarimwe. Ushobora gutekereza ku makosa wakoze kera cyangwa se ku kintu kitari cyanaba, ukagitekerezaho cyane ukakimaraho igihe kinini. Aho igihunga kiriyongera n'igitutu kigakomera cyane. Gutekereza cyane biri mu mpamvu zikomeye cyane zitera stress n'umunaniro w'ubwonko. Ikimenyetso kibanziriza icya nyuma ni ukwibona nabi. Aha ntabwo uba ukizera ubushobozi bwawe cyangwa se uba wumva nta gaciro ufite. Aho ushobora gutangira gutekereza uti ntushoboye, abandi bakurusha agaciro, ntacyo wamara mu buzima. Ibi bishobora guterwa no kunengwa cyane cyangwa se gutsindwa kenshi. Ntitwakibagirwa no kwigereranya n'abandi. Aha ngaha iyo utigirira icyizere bikubuza no kugerageza ibintu bishyashya. Ikimenyetso cya nyuma ni ukubura icyizere cy'ubuzima. Iki ni kimwe mu bimenyetso bikomeye cyane. Aho ushobora gutangira gutekereza ko ejo hawe hatari heza, ibibazo byawe ko bitazigera bikemuka, n'ubuzima bwawe nta gaciro bufite. Iyo umuntu ageze kuri uru rwego aba akeneye ubufasha bwihuse. Ubuzima bwo mu mutwe ni ingenzi cyane nk'ubuzima bw'umubiri. Iyo twitaye ku mitekerereze yacu bituma tubaho neza, tugafata ibyemezo byiza kandi tukagira ubuzima bufite amahoro. Nimba ufite ibimenyetso nk'ibi cyangwa uzi umuntu ubifite, ntugaceceke. Kuvugana n'abandi bishobora kugufasha cyane. Reka tuvuge ku buryo bwo guhangana n'ibibazo byo mu mutwe. Gusa ntibibagirwe subscribe, like, share na comment. Ikintu cya mbere ni ukuvugana n'abandi. Iyo utavuganye n'abandi niho agahinda gaturuka ukumva uri wenyine. Icya kabiri ni ugukora imyitozo ngororamubiri. Iyo ukoze imyitozo ngororamubiri, umubiri wawe uvubura imisemburo nka endorphine ituma umuntu yumva afite ibyishimo, serotonine ifasha mu kugabanya depression. Ku bantu bakora meditation bayikora, ku badakora meditation bagasenga, kuko gusenga nabyo uramedita. Iyo usenze cyangwa se ugakora meditation, ubwonko bugenda butuza, stress ikagabanuka n'ubwonko bukagira amahoro. Icya kane ni ugukora self care cyangwa se kwiyitaho. Aha ngaha ugomba gusinzira neza, ukarya neza no gukora ibintu ukunze. Ushobora no kumva umuziki, ugashushanya cyangwa se ugasoma. Ikindi cya nyuma ni ukwandika ibitekerezo cyangwa se ibyo bita journaling. Nyuma y'umunsi ushobora gufata journal yawe ukandikamo ibintu wakunze ku munsi, ukandikamo ibyo wahuye nabyo, ukamedita, ukabyivana mu bwonko, ndetse ukandika n'ibyo uri gupanga kuzakora. Ariko hari uburyo bwo kugabanya ibibazo byo mu mutwe bubi. Muri ubwo buryo dusangamo kunywa inzoga cyangwa itabi, kwigunga cyane, kurakara cyangwa kugira urugomo. Iyo uhuye n'ibibazo byo mu mutwe ntibivuze ko uri umuntu udakomeye. Ni igice cy'ubuzima bwa muntu. Icy'ingenzi ni ugushaka uburyo bwiza bwo guhangana nabyo. Kuvugana n'abandi, gukora siporo, gusenga cyangwa se kugisha inama abahanga mu by'imitekerereze bishobora kugufasha cyane.